Umuyobozi nshingwabikorwa w'umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane ishami ry'u Rwanda Apollinaire Mupiganyi yatangaje ko politiki y'ubuhuza ari ukunga Abanyarwanda ndetse bakanahabwa ubutabera icyarimwe. Ubuhuza rero biri mu muco w'Abanyarwanda mu by'ukuri, ngira ngo murabizi ko n'uburyo bwitabajwe n'igihugu cyacu kugira ngo dukemure ibibazo twari dufite bya jenoside yakorewe Abatutsi, hitabajwe uburyo bwa gacaca cyane cyane mu gukemura ibibazo ku buryo bwihuse ariko no kunga Abanyarwanda aho byashobokaga. Ni politiki y'ubuhuza icyo iri bishyira imbere ni ukugira ngo turebe koko yuko umuturage yabona ubutabera, ariko nanone n'umuryango nyarwanda ntuje mu makimbirane, tubunge ariko dutanga n'ubutabera. Ku ruhande rwa Minisiteri y'Ubutabera, umuyobozi mukuru muri Minisiteri ushinzwe guhuza ibikorwa by'urwego rw'ubutabera na Bahire Anastase yatangaje ko nubwo ubu buhuza bwatangiriye mu manza mbonezamubano ariko n'imanza nshinjabyaha ubuhuza bushobora kuzitabazwa hagendewe ku ngingo zirimo kuba uwakorewe icyaha ndetse n'uwagikoze badasanganywe andi makimbirane. Ku itariki ya 8 Nzeri uyu mwaka, Guverinoma y'u Rwanda yatoye politiki ebyiri. Politiki yo gukemura amakimbirane n'ibibazo bitagombye kujya mu nkiko na politiki y'ubutabera nkurikiranabyaha, zose cyane cyane iyi nkurikiranabyaha ifitemo n'ingingo zigana ku buryo no mu bibazo nshinjabyaha bizatoranywa neza mu bushishozi cyane cyane bitaremereye, hakiyongeraho ko ababifitanye cyangwa se uwakoze icyaha n'uwagikorewe badasanzwe bafitanye inzigo biturutse ku buremereye buto buciriritse bwacyo abantu bashobora gushyiramo ubwumvikane binyuze mu muryango, binyuze mu nshuti zabo, bigakemuka batagombye gutinda bajya gutanga amafaranga y'amagarama badashatse gutakaza andi y'ingendo. Apollinaire Mupiganyi yatangaje ko ubumwe butagerwaho mu gihe abantu bahozanye mu makimbirane abashora mu manza, asaba inzego zitandukanye gushyira imbaraga mu buhuza na gahunda nk'inshuti z'umuryango kuko byanafasha mu kugabanya ubucucike mu magereza hanirindwa ibihombo ku gihugu ndetse no ku baturage. Ngira ngo ubu ni uburyo tubona yuko bwafasha umuryango nyarwanda gukomeza kuba umuryango umwe nk'uko ngira ngo inzego zibivuga cyane cyane kwa Perezida wa Repubulika, ni ibintu bitatu yakunze kuvuga: gutekereza binini, gukorera mu mucyo no kuba umwe. Iyo ngingo ya gatatu yo kuba umwe rero ntabwo twaba umwe tuhora mu makimbirane twumva yuko iyo nagutsinze mu rukiko aribwo mba ndi umugabo kukuruta, ahubwo bwa butabera nshaka ese nabubona ntatandukanye nawe. Inzego rero turazisaba yuko ngira ngo zashyira imbaraga mu buryo buhari, hari uburyo twivomamo nk'Abanyarwanda, inshuti z'umuryango, hanyuma tunarebana cyane cyane ese hari icyo biriho bifasha kugabanya ubucucike muri za gereza, kuko nabyo ni ikindi kibazo kiremereye igihugu cyacu, kiremereye umuryango, ari abafunzwe, ari amafaranga leta ibataho. Ngira ngo ibyo byose ni uburyo bwadufasha kwishakamo ibisubizo dukemura ikibazo kinini cyane cyane cyo kubona ubutabera muri rusange ku buryo buduhendukiye, kubaka umuryango nyarwanda ariko tugabanya nanone n'izindi ngaruka zijyanye n'amakimbirane, aribyo ubu bucucike turo tuvuga n'ibyihombo igihugu kigenda gita ku munyarwanda uwo ari we wese kiro gikurikirana. Ubwo wagaragazaga ishusho ngari y'ibibazo wakiriye muri uyu mwaka n'uburyo byakemuwe, umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane ishami ry'u Rwanda bagaragaje ko ibibazo wakiriye byiganjemo ibijyanye n'amakimbirane ku bashakanye ashamigiye ku buharike, ubushoreke, abapfa imitungo, imbibi, imirage n'ibindi byose, kandi ngo inzira uyu muryango wabonye inatanga amahoro ari ubuhuza, ariyo mpamvu wakoranye ni inzego bireba mu gushakira umuti ibibazo wabaga wagejejweho na bamwe mu baturage. Ubuhuza rero biri mu muco w'Abanyarwanda mu by'ukuri, ngira ngo murabizi ko n'uburyo bwitabajwe n'igihugu cyacu kugira ngo dukemure ibibazo twari dufite bya jenoside yakorewe Abatutsi, hitabajwe uburyo bwa gacaca cyane cyane mu gukemura ibibazo ku buryo bwihuse ariko no kunga Abanyarwanda aho byashobokaga. Ni politiki y'ubuhuza icyo iri bishyira imbere ni ukugira ngo turebe koko yuko umuturage yabona ubutabera, ariko nanone n'umuryango nyarwanda ntuje mu makimbirane, tubunge
ariko dutanga n'ubutabera. Ku ruhande rwa Minisiteri y'Ubutabera, umuyobozi mukuru muri Minisiteri ushinzwe guhuza ibikorwa by'urwego rw'ubutabera na Bahire Anastase, yatangaje ko nubwo ubu buhuza bwatangiriye mu manza mbonezamubano ariko n'imanza nshinjabyaha ubuhuza bushobora kuzitabazwa hagendewe ku ngingo zirimo kuba uwakorewe icyaha ndetse n'uwagikoze badasanganywe andi makimbirane. Ku itariki ya 8 Nzeri uyu mwaka, guverinoma y'u Rwanda yatoye politiki ebyiri. Politiki yo gukemura amakimbirane n'ibibazo bitagombye kujya mu nkiko, na politiki y'ubutabera nkurikiranabyaha, zose cyane cyane iyi nkurikiranabyaha ifitemo n'ingingo zigana ku buryo no mu bibazo nshinjabyaha bizatoranywa neza mu bushishozi, cyane cyane bitaremereye. Hakiyongeraho ko ababifitanye cyangwa se uwakoze icyaha n'uwagikorewe badasanzwe bafitanye inzigo biturutse ku buremere buto buciriritse bwacyo, abantu bashobora gushyiramo ubwumvikane binyuze mu muryango, binyuze mu nshuti zabo, bigakemuka batagombye gutinda bajya gutanga amafaranga y'amagarama badashatse gutakaza andi y'ingendo. Apolineri Mupiganyi yatangaje ko ubumwe butagerwaho mu gihe abantu bahozanye mu makimbirane abashora mu manza, asaba inzego zitandukanye gushyira imbaraga mu buhuza na gahunda nk'inshuti z'umuryango, kuko byanafasha mu kugabanya ubucucike mu magereza hanirindwa ibihombo ku gihugu ndetse no ku baturage. Ngira ngo ubu ni uburyo tubona yuko bwafasha umuryango nyarwanda gukomeza kuba umuryango umwe, nk'uko ngira ngo inzego zibivuga cyane cyane kwa Perezida wa Repubulika ni ibintu bitatu yakunze kuvuga: gutekereza binini, gukorera mu mucyo no kuba umwe. Iyo ngingo ya gatatu yo kuba umwe rero, ntabwo twaba umwe tuhora mu makimbirane twumva yuko iyo nagutsinze mu rukiko aribwo mba ndi umugabo kukuruta, ahubwo bwa butabera nshaka ese nabubona ntatandukanye nawe. Inzego rero turazisaba yuko ngira ngo zashyira imbaraga mu buryo buhari. Hari uburyo twivomamo nk'Abanyarwanda, inshuti z'umuryango, hanyuma tunarebana cyane cyane ese hari icyo biriho bifasha kugabanya ubucucike muri za gereza, kuko nabyo ni ikindi kibazo kiremereye igihugu cyacu, kiremereye umuryango, ari abafunzwe, ari amafaranga leta ibataho. Ngira ngo ibyo byose ni uburyo bwadufasha kwishakamo ibisubizo dukemera ikibazo kinini, cyane cyane cyo kubona ubutabera muri rusange ku buryo buduhendukiye, kubaka umuryango nyarwanda ariko tugabanya nanone n'izindi ngaruka zijyanye n'amakimbirane, aribyo ubu bucucike turiho tuvuga n'ibyihombo igihugu kigenda gita ku munyarwanda uwo ari we wese kiro gikurikirana. Ubwo wagaragazaga ishusho ngari y'ibibazo wakiriye muri uyu mwaka n'uburyo byakemuwe, umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane ishami ry'u Rwanda wagaragaje ko ibibazo wakiriye byiganjemo ibijyanye n'amakimbirane ku bashakanye ashamigiye ku buharike, ubushoreke, abapfa imitungo, imbibi, imirage n'ibindi byose. Kandi ngo inzira uyu muryango wabonye inatanga amahoro ari ubuhuza, ariyo mpamvu wakoranye ni nzego bireba mu gushakira umuti ibibazo wabaga wagejejweho na bamwe mu baturage. Ubuhuza rero biri mu muco w'Abanyarwanda mu by'ukuri, ngira ngo murabizi ko n'uburyo bwitabajwe n'igihugu cyacu kugira ngo dukemure ibibazo twari dufite bya jenoside yakorewe Abatutsi, hitabajwe uburyo bwa gacaca cyane cyane mu gukemura ibibazo ku buryo bwihuse ariko no kunga Abanyarwanda aho byashobokaga. Ni politiki y'ubuhuza icyo iri bishyira imbere ni ukugira ngo turebe koko yuko umuturage yabona ubutabera, ariko nanone umuryango nyarwanda ntujye mu makimbirane, tubunge ariko dutanga n'ubutabera. Ku ruhande rwa Minisiteri y'Ubutabera, umuyobozi mukuru muri Minisiteri ushinzwe guhuza ibikorwa by'urwego rw'ubutabera na Bahire Anastase, yatangaje ko nubwo ubu buhuza bwatangiriye mu manza mbonezamubano ariko n'imanza nshinjabyaha ubuhuza bushobora kuzitabazwa hagendewe ku ngingo zirimo kuba uwakorewe icyaha ndetse n'uwagikoze badasanganywe andi makimbirane. Ku itariki ya 8 Nzeri uyu mwaka, guverinoma y'u Rwanda yatoye politiki ebyiri. Politiki yo gukemura amakimbirane n'ibibazo bitagombye kujya mu nkiko, na politiki y'ubutabera nkurikiranabyaha, zose cyane cyane iyi nkurikiranabyaha ifitemo n'ingingo zigana ku buryo no mu bibazo nshinjabyaha bizatoranywa neza mu bushishozi, cyane cyane bitaremereye. Hakiyongeraho ko ababifitanye cyangwa se uwakoze icyaha n'uwagikorewe badasanzwe bafitanye inzigo,
biturutse ku buremere buto buciriritse bwacyo abantu bashobora gushyiramo ubwumvikane binyuze mu muryango binyuze mu nshuti zabo bigakemuka batagombye gutinda bajye gutanga amafaranga y'amagarama badashatse gutakaza andi y'ingendo. Apolineri Mupiganyi yatangaje ko ubumwe butagerwaho mu gihe abantu bahozanya mu makimbirane abashora mu manza, asaba inzego zitandukanye gushyira imbaraga mu buhuza na gahunda nk'inshuti z'umuryango kuko byanafasha mu kugabanya ubucucike mu magereza hanirindwa ibihombo ku gihugu ndetse no ku baturage. Ngira ngo ubu ni uburyo tubona yuko bwafasha umuryango nyarwanda gukomeza kuba umuryango umwe nk'uko ngira ngo inzego zibivuga cyane cyane kwa Perezida wa Repubulika ni ibintu bitatu yakunze kuvuga: gutekereza binini, gukorera mu mucyo no kuba umwe. Iyo ngingo ya gatatu yo kuba umwe rero ntabwo twaba umwe tuhora mu makimbirane twumva yuko iyo nagutsinze mu rukiko aribwo mba ndi umugabo kukuruta, ahubwo bwa butabera nshaka ese nabubona ntatandukanye nawe. Inzego rero turazisaba yuko ngira ngo zashyira imbaraga mu buryo buhari. Hari uburyo twivomamo nk'abanyarwanda, inshuti z'umuryango, hanyuma tunarebana cyane cyane ese hari icyo biriho bifasha kugabanya ubucucike muri za gereza, kuko nabyo ni ikindi kibazo kiremereye igihugu cyacu, kiremereye umuryango, ari abafunzwe, ari amafaranga leta ibataho. Ngira ngo ibyo byose ni uburyo bwadufasha kwishakamo ibisubizo dukemera ikibazo kinini cyane cyane cyo kubona ubutabera muri rusange ku buryo buduhendukiye, kubaka umuryango nyarwanda ariko tugabanya nanone n'izindi ngaruka zijyanye n'amakimbirane, aribyo ubu bucucike turo tuvuga n'ibyihombo igihugu kigenda gita ku munyarwanda uwo ari wese kiro gikurikirana. Ubwo wagaragazaga ishusho ngari y'ibibazo wakiriye muri uyu mwaka n'uburyo byakemuwe, umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane ishami ry'u Rwanda bagaragaje ko ibibazo wakiriye byiganjemo ibijyanye n'amakimbirane ku bashakanye ashamigiye ku buharike, ubushoreke, abapfa imitungo, imbibi, imirage n'ibindi byose. Kandi ngo inzira uyu muryango wabonye inatanga amahoro ari ubuhuza, ariyo mpamvu wakoranye ni inzego bireba mu gushakira umuti ibibazo wabaga wagejejweho na bamwe mu baturage. Ni politiki y'ubuhuza icyo iri bishyira imbere ni ukugira ngo turebe koko yuko umuturage yabona ubutabera, ariko none umuryango nyarwanda ntuje mu makimbirane, tubunge ariko dutanga n'ubutabera. Ku ruhande rwa Minisiteri y'Ubutabera, umuyobozi mukuru muri Minisiteri ushinzwe guhuza ibikorwa by'urwego rw'ubutabera na Bahire Anastase yatangaje ko nubwo ubu buhuza bwatangiriye mu manza mbonezamubano ariko n'imanza nshinjabyaha ubuhuza bushobora kuzitabazwa hagendewe ku ngingo zirimo kuba uwakorewe icyaha ndetse n'uwagikoze badasanganywe andi makimbirane. Ku itariki ya 8 Nzeri uyu mwaka Guverinoma y'u Rwanda yatoye politiki ebyiri: politiki yo gukemura amakimbirane n'ibibazo bitagombye kujya mu nkiko na politiki y'ubutabera nkurikiranabyaha. Zose cyane cyane iyi nkurikiranabyaha ifitemo n'ingingo zigana ku buryo no mu bibazo nshinjabyaha bizatoranywa neza mu bushishozi cyane cyane bitaremereye, hakiyongeraho ko ababifitanye cyangwa se uwakoze icyaha n'uwagikorewe badasanzwe bafitanye inzigo biturutse ku buremere buto buciriritse bwacyo abantu bashobora gushyiramo ubwumvikane binyuze mu muryango binyuze mu nshuti zabo bigakemuka batagombye gutinda bajye gutanga amafaranga y'amagarama badashatse gutakaza andi y'ingendo. Apolineri Mupiganyi yatangaje ko ubumwe butagerwaho mu gihe abantu bahozanya mu makimbirane abashora mu manza, asaba inzego zitandukanye gushyira imbaraga mu buhuza na gahunda nk'inshuti z'umuryango kuko byanafasha mu kugabanya ubucucike mu magereza hanirindwa ibihombo ku gihugu ndetse no ku baturage. Ngira ngo ubu ni uburyo tubona yuko bwafasha umuryango nyarwanda gukomeza kuba umuryango umwe nk'uko ngira ngo inzego zibivuga cyane cyane kwa Perezida wa Repubulika ni ibintu bitatu yakunze kuvuga: gutekereza binini, gukorera mu mucyo no kuba umwe. Iyo ngingo ya gatatu yo kuba umwe rero ntabwo twaba umwe tuhora mu makimbirane twumva yuko iyo nagutsinze mu rukiko aribwo mba ndi umugabo kukuruta, ahubwo bwa butabera nshaka ese nabubona ntatandukanye nawe. Inzego rero turazisaba yuko ngira ngo zashyira imbaraga mu buryo buhari. Hari uburyo twivomamo nk'abanyarwanda, inshuti z'umuryango, hanyuma tunarebana cyane cyane ese hari icyo biriho bifasha
kugabanya ubucucike muri za gereza kuko nabyo ni ikindi kibazo kiremereye igihugu cyacu kiremereye umuryango ari uku ari abafunzwe ara amafaranga leta iba ibataho ngira ngo ibyo byose ni uburyo twagadufasha kwishakamo ibisubizo dukemera ikibazo kinini cyane cyane cyo kubona ubutabera muri rusange ku buryo buduhendukiye twubaka umuryango nyarwanda ariko tugabanyana none n'izindi ngaruka zijyanye n'amakimbirane aribyo ubu bucucike turo tuvuga n'ibyihombo igihugu kigenda gita ku munyarwanda wari wese kiro gikurikirana ubwo wagaragazaga ishusho ngari y'ibibazo wakiriye muri uyu mwaka n'uburyo byakemuwe umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane ishami ry'u Rwanda bagaragaje ko ibibazo wakiriye byiganjemo ibijyanye n'amakimbirane kubashakanye ashamigiye ku buharike ubushoreke abapfa imitungo imbibi imirage n'ibindi byose kandi ngo inzira uyu muryango wabonye inatanga amahoro ari ubuhuza ariyo mpamvu wakoranye n'inzira go bireba mu gushakira umuti ibibazo wabaga wagejejweho na bamwe mu baturage ibarushimuwe bihoki Kevin Christian Yongwe TV I Kigali.